Kandi noneho muri iki gihe ndi kurota ibintu bikancanga. Wowe muretse mwihurura iby'izi nzozi, nazo ndaza kumenya impamvu. Icara rero, iby'uwo mukobwa byihorere. Tumureke. Mwihorere. Tuza. Kuba urokotse nicyo kintu cy'ingenzi ubundi mu buzima. Nicyo cya mbere cy'ingenzi, kuba urokotse. Se? Ararokotse kubera Imana. Yo, si ko ubona ubwenge bugarutse? Yo, ni wowe? Ni njyewe. Nari narakubuze. Uzi ibintu yagukoreye? Ukuri mwarakoze cyane. Ni ukuri. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo gira neza wigendere. Ndabibonye kugira neza. Waramfashije nanjye, niyo mpamvu nagombaga kugufasha. Allo? Olivier mwana wa, wiriwe, muraho mwana wa? Mumeze neza? Yo, ndi mu rugo, oya, ndi mu rugo mama mwana wa. Nabutse nawe nagiye nabonaga uru rugo n'ibiruberamo. Ese wowe wabona urugo rurimo abagabo bangahe, imirwano, intambara? Mwana wa, byarandenze. Hari umubyeyi w'inshuti yanjye. Barambwiye ngo bikabuga ndahayoboza, njyayo ngo ndebe ko nakongera nkashyira ubwenge ku uru rugo. Uretse gusenga Imana Nyagasani, ubu ndimo ndasenga Imana, ariko nabwo numvise ntatuza ngo ngumye nicareyo, ntaje kureba uko muri hese. Ndi mu rugo, nimuze bana banjye. Niho ndi, hano kwa Magorwa. Kumeze neza, nta kibazo? Mwihangane, tumeze neza ntacyo, turaje, tugiye kuza, turi hafi pe, kandi wumve ngo nta kibazo. Muze, ndabakumbuye bana banjye, muze, nta kibazo mfite, meze neza. Sawa rero, Imana ibarinde kandi muze n'amahoro y'Imana. Yego mama. Yego, turaza kongera tuvugane. Nkupira, sinjya amenya ukuntu babikupa, hari igihe byanze binkupira, byanze. Ubu ni mama. Mama. Ugize neza kumubwira ko umeze neza, hari ibiba atari ngombwa kubwira umubyeyi. None se mama, urabona ukuntu ameze? Basi yatora agatege agatora, basi turi kugenda. Oya, humura. Ntugire Uko ameze rwose mwataha, ntacyo bitwaye. Ubona nta kibazo atangwa mu nzira? Nta kibazo rwose, gira Nuko se ikibazo. nari naje nambaye. Ndumfashe. Ni uko wambaye ishati yawe irahari. Fasha, reka tumwambike turebe ko namugeza mu rugo. Ubu na mama arahangayitse, nta kijya, nta kijya. Ntabwo umubyeyi aba arabizi, uba baragiye ku gise. Umubyeyi niwe uzi agaciro. Niwe uzi agaciro k'umwana rwose. Mufungire neza ishati. Si ubu hahandi wowe wavunitse, ubundi ubwo wari wagakisha. Nawe umeze neza, nta kibazo? Oya, ameze neza. Ukuguru ko ndumva kanameze neza. Mufungire ishati neza. N'ibibande ndabivanyeho. Urakira, uraza kumera neza, humura. Ibibazo birakuza kuko nanjye nabyarangiye mbaye umuntu mukuru muri tungeze mwaguma. Utagufungira ishati, agufungira ishati. Ese ubu aramugezaho amahoro madamu? Aragerayo ni ukuri. Ndugu cyangwa undenze amarembo. Reka mureka mbageze inyuma. Oya, mwihorere, mwihorere. Ariko Mwihorere. yamaze gushika. Ni ukuri mwagize neza. Ni ukuri, humura. Mudugu. Komera. Sigara wita ku mugore wawe. Ndugu, kandi warakoze. Yego, urumva, ngaho nimugende, mugende, mugende neza, nzaza kubasura mu rugo ndebe uko mumeze. Dusubire rwose. Reka nsigare na madamu. Uriya murwayi se uranagerayo amahoro akabyara? Aragerayo ni ukuri. Nakoze iyo bwabaga, narabashije, naragerageje, aragerayo. Tutuze rwose, ibyo nakoze ndabizi neza ko azakira. Nta kibazo, nawe nzajya kubasura ndebe uko uburyo yaba amerewe. Yego. Ntari ubwo ushatse wakugira mu mirimo isanzwe. Yego. Nanjye ngiye kureba ukuntu mba niruhukiyemo gakeya. Nta Ushaka ukuntu waba kibazo. unekeye ndananiwe ni Kandi ndebe ukuntu nagutekera neza, mugabo waba mwiza. ugize neza, ni ukuri kw'Imana. Yego. Mukecuru mwiriwe. Niriwe nyine. Ese ubundi urabona ukuntu aza kubita imirindi, akubita imirindi? Ariko wa mugabo, basi niba uri umugabo koko, wambabariye ugatekereza nka uru rugo ntabwo uzi ko ari urw'umuhungu wanjye koko? Ibyo ndi umugabo. Uri umugabo? Ese uracyafite amahane, mukecuru? Ubu noneho ntabwo uratuza. Umva, tumuka tumuka. Ariko Imana ishobora byose. Umwana wanjye Magorwa, ariko Mana nsenga, Mana nsaba, niba unyumva ko kuri Imana yo mu ijuru, ko wanyumvise kenshi, wambabariye ukambwira icyo nakora nkatabara urugo rw'umwana wanjye Magorwa. Mana ishobora byose. Birashya. Udaharaguvuye habe no kumbaza uko meze, uri kuza ubaza. Ndabizi, ariko ko nanjye ntajya ngenda ngo mpite ngaruka, mu ngomba kuza nyazanye. Icara rero, ngufitiye amakuru. Byagenze gute se? Icara nyine ngusetsa. Mwana we. Nzi ko ngiye no guhitana narya Si icyumweru. ubwo ujya kuzana agatebe, ubwo urabona iyo bintu utagiye kuyica. Hano ndi mu rugo, ntabwo nje gutereta, rero jya umenya ko twahabaye. Mba nyine ngusetse, ka kagabo ni agahubuye. Kamagorwa se? Yewe, nari nzi ko nzakiyicira. Nzi ko waba wabigenjeje ute? Ni mu cyayi. Siko numva umuyaga uhise uca mu nda, mwana, ndapfuye noneho barakwica. Uburozi. Ikibazo cyawe nawe, nari nzi yuko uri umuntu w'umugabo ukomeye, ngo barakwica. Uburozi. Uburozi nyine, uzajya ngo umwicishe icyuma. Cyakoze gusa ndumva nishimye, ariko nyine sha teye ubwoba, man. Siko numvaga ari njye uzamwicara. Ukamwicisha ikize, ko numva uburozi bwawe Yewe, karana butangaje. gushyira mu mufuka nkagenda nkajugunya nko mu Kivu, ntawe ari kuzamenya. None niba umwicisha uburozi barabipima barakwica. Gusa ngize ubwoba, nubwo nishimye, ariko ngize ubwoba. Bwikize, niba ugize ubwoba, ubwo ngubwo nawe ugende, nta bugabo N'ibiryo bya hano ntabwo nyibiriye, ahubwo wowe icyiza basi mwe nongeye kugushimira, nta kindi kintu nagukorera. Nese ubwo uragira ngo dusige bishirire? Uragira ngo bishirire? Uyu mukecuru afite amahane nawe musanze Nyine uragira hano. ngo bishirire? Musanze hano bameze nk'umuntu waroga yakica umuntu, ahubwo wowe icyiza Ndahita mbwira wa tureba mukozi aho azabiteka. twigira nk'abantu n'ubundi se kuri iwanjye. Kava! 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 Karame Mary. Baba we. Mwana wa. Ni kavange, ni kava, ni ndego. Ni kavaga. Ndumva hari umuntu uhonda urugi hepfo aho ngaho, reba niba hari uwinjira. No. Mbese uri gukoma? Yo. Yewe. Mwiriwe neza. Meze neza. Ndayobye se, abantu babagamo hano baracyahari? Abantu? Uzimo bande? Magorwa. Magorwa. Baracyahari. Okay. Amakuru se? Sha ni sawa, nta kibazo, henshi kumureba. Magorwa? Karibu da. Karibu bana. Karibu. Karibu mama. Babite. Uraho mwana wa. Meze neza. Meze neza. Amashyo. Amashongore. Oya, nta kibazo, yicarira aha ngaha. Ikibazo? Yicarire, nta kibazo. Ndarushye. Urananiwe cyane se? Uturutse kure? Sha nturutse kure mana cyambere none se Ntabwo nakumenye mama. Sha nabiketse kuba utamenye. Gusa nyine nitwa Sugi. Njye nari nsanzwe nkuzi, ndi inshuti y'Amagorwa. Kera twarasenganye, sinzi nimba we ntabwo wamenya kuko yakunyerekaga mu mafoto muri phone. Njye nahise nkumenya, muranasa. Umwana wanjye turasa cyane. Rero twarasenganyaga nk'uko nabikubwiye, ariko nyine ubu hashize igihe kinini kinini cyane kuko nari nagiye ku ishuri. Wiga hehe se mwana wawe? Oya, ntabwo nigaga hafi aha, nari naravuye mu gihugu, nari naragiye muri Canada nyine. U Rwanda rw'iyo ngiyo rwe. Reka tubivuge gutyo basi, ariko nyine ni Canada, nari naragiye kwiga ibintu sinzi ko wabimenya. Ariko se nyine Magorwa bitebye? Mwana wa rero nanjye maze iminsi, ariko hari umuvandimwe nari nagiye gusura ngo ahitwa i Kabuga. Ubwo navuye mu giturage ngera ahangaha, nuko ndavuga ngo reka njye gusura n'uwo muvandimwe. Nari maze icyumweru, none ngeze aha umuhungu wawe uriya mwana uje kugukingurira arambwira ngo nabo ngo bamaze iminsi badahari, niba ngo bajya bagira ariko nzi ko murumuna we Olivier ajya agira ibintu akora by'imyenda, niba ari byo bagiyemo, niba yambwiye ngo hari ibintu ngo bamazemo iminsi, ariko twavuganye kuri telefone ndamutelefona bambwiye ngo baraje ubu bagiye kuza. Ntacyo, ariko twaba twibereye kumwe. Ariko ameze neza basi? Bameze neza. Imana ishimwe nuko. Uracyari umukobwa? Ndacyari umukobwa. Yo, ni byiza cyane mama. Nuko ibyo bintu byawe wiga se ninaha se barabikora? Nase sha ntabwo biraza neza mu Rwanda. Gusa nyine biri kuza gake gake nyine. Oya, muzabizana. Wumve ngo nari nkumbuye Magorwa, uzi ko naraye navuye kuri airport nimugoroba ku kibuga cy'indege. Nimugoroba ndavuga ati mu gitondo ndazindukira, ahubwo nzi ko mwimutse neza. Oya, naraje barambwiye ngo bahabaye imyaka myinshi, urumva njye niberaga iriya mu giturage, ariko barambwiye ngo barahatuye igihe kinini cyane rwose, abantu bose mba mbona babazi nuko. Se baby, kuri hano wenyine bimeze bite? Wigunze, ufite ikihe kibazo? Buri wese ko uyu muntu ababaye iwacu aze kuruhukira muri intebe koko. Se baby, niyo mpamvu iri gutuma ukomeza kubabara? Nta yindi mpamvu usibye umwana. Uri kumva nababazwa n'iki kintu? Ese uriya mwana waretse tukamwiyorera, arebe ukuntu ejo naje bankubise imyenda bayinshiriyeho, uragira ngo bigende gute? Uriya mwana wundi wamwiyoreye. Tumureke se kugira ngo bigende bite? Reka dufite no gusenga Imana ikaba yadushumbusha iwacu, waretse tugategereza tukareba. Ubu si igihe nasengeye naramubonye. Ese uragira ngo bigende gute mugore mwiza? Mpaka uriya mwana tumubone. Shangiye rero nashizeho akanjye, nakoze uko nshoboye, urabizi umunsi w'ejo nagiyeyo barankubita, natashye imyenda bayinshiriyeho, nagiye kwa mudugudu nta kintu nakoze, uragira ngo bigende gute? Nyine ndabizi kwa mudugudu wagiye, basi nanjye reka nshyireho akanjye. Urumva ari ikintu wabikoraho? Wenda wamenya ari ibiki, hari iki wenda byacamo simbizi. Njye rero nakoze ukuntu nshoboye, nashizeho akanjye, nareba umupira ndawuguha urebe ko hari ikintu wakora. Nta kibazo rwose, tugende nanjye ngerageze ntibamenye, wenda biravamo umwana wa mudugudu. Okay, ntarebe tugende, ariko njyewe wumve ngo nta kindi kintu mfite gukora. Nanafunze tugende. Okay, ntarebe. Mwana wa nakwicanya amagara, nagumye mu nkuru z'abakecuru, reka bakuzanira agacyayi mama. Mama nari nimbagore nuko. Oya humura, nta kibazo. Wa mwana w'umuhungu yara kava. Kavange mwana wa. Karame mami. Ngwino kaka cyayi wambwiye, ngwino mbwiye. Mwana wa, ujye wihangana, izina ryawe ryarananiye pe, numva kava ariko ni Kavaga. Ntacyo nzabifata. Ariko ibyo wamamagara ryose uri umubyeyi nari. Nzanira ka gacyayi wari wambwiye ugiye kunkorera, duhe uyu mwana w'umukobwa. Reka nkazane. Ahubwo se ma, ubwo mperuka hano umugorwa yari afite umudamu, yari afite nyine umugore we, ariko ntabwo sinigeze mubona, simbizi byagenze bite, ariko ntabwo yari amworoheye. Mwana warahageze, waramubonye? Narahageze gusa. Icecekere iby'umugore w'amagoro. Se ni umugore ko ari akabara ahubwo? Ntava buri mugabo wese aca k'uwo mugore, mbese ukuza akabari buri mugabo wese acamo agasogongera, niwe mugore nasanganye Magorwa ahangaha. Ubu nubwo wumva ngo iyi minsi yose nyimaze ahangaha wa mwana we, umugore w'amagorwa ako kabari ke nako ngewe sinzajya munirwamo. Ariko mwana reka nkusaba akantu kamwe. Bana b'abakobwa, bana tubyara, nakubonye wowe uri n'umukobwa mwiza, uzambabarire ntuzabe nk'umugore Magorwa afite muri uru rugo. Aho nagendeye reba imyaka yanjye, nturebe ukuntu ungana, nta mugore ndabona nk'umugore w'amagorwa. Umwana wanjye Magorwa ibibazo yahuye na, warahageze? Yarahageze gusa. Umugore utinyuka akambwira ngo nohoheye he, uku kuntu ni imyaka yanjye, umugore agatinyuka akabitinyuka. Hari abagabo baza kurwana ngo bafite abana, njye nari ahubwo si uguzi ko n'umwana. Murakoze. Urakoze mwana, urakoze. Nta kibazo. Waba wiyicariye hasi. Nta kibazo mama, ndimo naganira n'uyu mwana. Uzi ko ubwo naje kumenya ko n'umwana bitirira Amagorwa nawe ngo atari uwe. Ntumbwire ko mva hari intambara ngo yase w'umwana, hari undi wikoreye isi n'agasani nawe ngo w'umugabo utuye muri uru rugo. Mbese icyitwa umugabo wari wabona kwa kunda akabari buri mugabo yinjiraga kugura icupa umugabo akinjira, nibyo nabonye kwa Magorwa. Umugabo wese ngo aba ari umugabo wakeriye, yeba bakeri. Ahubwo mami karame mama vuze Magorwa ndibuka. Mami reka nkubwire, cya gihe nakubeshye ngo Magorwa ngo ameze neza, ariko mu by'ukuri ejo bundi navuye ku muhanda nsanga ngeze hariya inyuma mu gikari, nsanga umugore Amagorwa ari gukoroga uburozi mu gakombe, avuga ko agiye guhuhura umugabo we. Ngwiki? Nakubeshye kugira ngo udahita ucika intege uvuye mu rugendo, ariko pe ubu ngubu aho tuvugana ubu sinzi ko Magorwa ashobora kuba ari muzima. Mami, mami, Magorwa, umwana. Mami, ma, zana amazi. Magorwa, ma, humura, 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 humura. Bangutsa, bangutsa. Magorwa.